So kwa mugitondo nandi kum na nagiye muri space ya farao kuva 6h du matin 6h30 haje abantu benshi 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 à l'est à l'ouest muri ruguru Kisangani je sais pas partout sur toute l'étendue du pays sur toute l'étendue du pays. Bon, reka tuhere Kinshasa niho nonata abantu batangaraga. Kinshasa mu mujyi. Hari amabarabara ya urafasi mbese ahantu hose byoroshye gushika. Byoroshye muri za makomini ya Shipalembe, aho limete ahantu hose kabisa facile a arriver. Bya abantu bashikaga gushika saa yine na 45 saa tanu z'i Kinshasa. Il y avait beaucoup d'endroits, beaucoup ahantu hafi 90% nta biro nimwe de vote yari ifunguye. Ahantu hose bagiye bazamuka abarubumbashe bakananga ba je sais pas Kolwezi, ahantu hose bakavuga kugeza igihe farao yatangiye kugira ikibazo ngira ngo bamutegetse cyangwa se ba iraye était contraint de fermer l'espace. Kuko hazaga abantu bakavuga detail kandi bari mu gihugu ntabwo ari abantu bo hanze bavugaga ni abantu bari mu gihugu bakavuga detail kugeza igihe space bayirukankanye kabisa bahita bayikuraho mu kanya nka saa sita gutyo niho numvise ko itari ikivuga ariko baje en tout cas byabaye ikibazo kuko zari ama preuve en direct noneho ubwo urumva ko ahantu hose ibyo nabonye kuma internet abantu bajya bavuga ku televiziyo yo handi yo hanze nta muntu aho bajya basanga ama bureau de vote afunze kandi harimo abantu ba UDP ba leta aho basangaga bafasha abamotari umuntu akazana machine yambaye ikabutura ibyo ndavuga ibyo nagiye numva na bano bantu bari sur place machine de vote yambaye ikabutura n'amapapa na sandali na kamambiri urumva ko ni ibintu bakuraga mu nzu ntabwo bazi ko akora muri seni ntabwo c'était catastrophe c'était fiasco total umuntu yavugaga ati les élections c'était pas mal organisé seulement en fait bashatse kwiba ariko babikora nabi cyane donc bashatse kwiba amatora ariko babikora n'ubuswa burengeje umuntu yavuze uwo muntu yivugiraga ati ngende muri Union Sacrée ariko byantangaje kubona ko no kwiba byabananiye kabisa yavuze ati maze gutora inshuro zitatu 2011 kuri no 2006 kuri Kabila 2011 je pense na 2018 yavuze ati Kabila noneho ndamwemeye nibura umuntu yakwiba ariko akiba mu bwenge hakiba ibintu bifatika il n'y a pas eu des élections nta matora yabaye non amaze gusoma nani depeche ya Senko ibi by'abakatolika bo muri dongo aba bakatolika bafite nani ikomeye cyane bavuze ngo jusqu'à 13h je pense kugera sa iyo saha 31% de bureau de vote c'était pas encore ouvert ce qui était ouvert il y avait pas ils n'avaient pas comment bari batatangiye gutora donc hanyuma ngo ama mashini 70 sinibuka ntago mfitano na detail les machines plus de presque la moitié ça fonctionnait pas si tout est allé du pays bien on avuga ni byo byatanze na 5 5 ni kintu gikomeye cyane ngira ngo murabizi so mu magambo make ahantu hose twabonye ba Katumbi bajya gutora twabonye je sais pas partout twabonye aho abantu ba leta bibaga amajwi aho cyane cyane bibaga amamashini aho cyane cyane Katumbi ari populaire les machines aho babaga batoye abantu ba UDPS bazaga bagatwara imashini bakakirwankana ahandi ako aho ni nkari nabonye hamwe cyangwa habiri ngiye kurangiza ntabwo batindira ahandi hafi ya hose ndavuga ibyo nabonye ntabwo ibi ni ibintu biri biboneka neza ahandi hafi ya hose dore Dr. Ansetse ahandi hafi ya yose ntabwo nayibonye nabibonye kuri of course nayibonye kuri internet ariko n'abantu ni ama video tubona ni by'umunsi
je suis pas sur place. Donc, à Handi hafe yose, na abantu ba leta bajye biba, abapolisi bageraga bakirwa nkana moto, undafite mo imbunda mucunze, n'ubwa mbere, ça c'est le mot de Congolais, bari kicyete sur place. N'ubwa mbere, habayo ama, bon, non c'est pas nta matore habayo. N'ubwa mbere abantu bari bazi ko buri butore, bakabura namba, bakabura namba. Ku busanzwe, je vais finir par là. Ubusanzwe abantu benshi hari umuntu wakoze muri seni ya kera kuri Kabila yavuze ko nibura les machines zabaga zashitse les machines cyangwa electrique bashyiramo les bashyiramo les boîtes de vote nibura byashikaga une journée ou deux jours en avance donc babaga nibura babijyanyeho iminsi ibiri en avance au minimum au moins umwe en avance naho ubundi gutangira kubikura Kinshasa cyangwa je sais pas où umuntu yambaye ikabutura ntibazi uko abikwiye iwe muhira mu nzu ntibazi uko abikwiye je sais pas où nta carte de base afite noneho abantu benshi cyane basanga bate kuri de vote n'umuntu wabivuze yavuze ati ntabwo mbivugiye ko tribalisme abantu benshi bagiye basanga batari kuri liste babaga il y avait pas beaucoup ni gutya yavuze ati nta numwe ndumva mu bantu b'inshuti zanjye abantu bose babaruba cyangwa se lekasaye le grand kasaye nta numwe wabuze kuri liste bose babaga ari kuri liste abandi bandi bakatanga ba est je sais pas ba hehe hafi abenshi ni babo basanga batari kuri liste kandi baranikishije so magambo make iyi ni constatation ya pane yanjye iyo narebye ni amwe mwarebye ndi suppose amatora sinzi ko ntekereza ko atayiba uko mbitekereza ahubwo abantu bazavuga ati peut-être bashaka kuyanira c'est tellement honte kuvuga ngo batoye kandi batatoye ahantu henshi na urebe ikinshasa Kinshasa ni grand capital. Naho ushika sasa nama ubuse umuntu abaje je sais pas où hari ya muri za wari kare hatabani mu muhanda urumva ko ntandi cyahagi. So magambo cyo nuko ndavuga amatora ni nkatabaye ikaturendira twumva icyo baza kuvuga niba bayanira niba tayanira ariko ntabwo yavuga ngo yatove. Je suppose ko atakuruga bivuga. Nta watoye basara kabisa. So asanzwe ngo turi kumwe reka twumva n'icyo bavuga. Merci beaucoup. Twakomeza n'ukurikira avuga ubwo ruhora imbere yanze kuvuga oya ni rabio vuga mugazo aze gukurikira ubwo ruhora imbere ataraboneka uravugira kure cyane ntabwo tukumva neza Rabio, kura vuga? Cyangwa agiye gutora? Mube nkamumanura. Okay. Mugaza kwa mwanya Rabio ntabwo turi kumwumva. Muraho neza yewe. Yambo sana. Rabio banza ubufunze microphone twakubuze mugaza ni wabanza mumanure ntayo okay komeza Rabio oh mugaza okay nami mba soje nti muraho neza yego papa nawe kuri ibi bintu bijanye n'amatora ufite hari amakuru menshi agaragara nta binyoma birimo ni ibintu biri live kubera ibi bintu bya tekinoloji byaje bisigaye bigora kuba wohisha amakuru bitandukanye n'igihe cyarangiye cyashize kuko ibi byose byari bisanzwe biba ariko noneho bakabura uburyo abantu babibona n'ukuntu babyerekana ariko byari bisanzwe biba cyane muri iriya mijyi ikomeye nyine iriya haba abantu bahanganye cyane kuri ibi ngibi by'amaparti politike kuko ko muri este ntabwo ari cyane byo kuvuga ngo usange abamilita ba IDPC ngo ba PPRD baki bose bahanganye cyane ibintu byo kugira ntabwo ari cyane muri este ariko kugeza ubu ngubu ukoze uvira kavu goma niho habaye amatora radical nubwo mu byaro bimwe naho hari ibikoresho bitagiye bihagera ku ubu ngubu
abantu bo muri kabare habuze machine abantu baratashe mu kanya ntibatoye kandi kabare harimo abantu benshi cyane abantu benshi numva icyo ni ikibazo ariko ahari aha amatora yabaye njewe nka centre natoremo nka bureau de vote natoremo kwari ugutora kabisa ukagenda mu mahoro nta kindi kintu kandi natoye kare pe mu masaha atatu saa tatu n'igice nari natoye ariko bisobanuye yuko hari andi ma bureau de vote yashobora kuba habaye akavuyo kuko ama bureau de vote ni menshi cyane gusa mu bigaragara ukoze bira iri general nta matora yabaye ukoze bira iri general nta matora yabaye kuko biriya bice byiriya muri ntuze za Kasai cyane Kinshasa umuntu abirebye neza harimo negligence iteye ubwoba nta kuntu amatora ashobora kuba yabaye mu minembwe ngo Kinshasa babure ibikoresho mu minembwe babibonye ngo batore urumva mu bigaragara nta matora yateguwe hari hateguwe transition ariko haza kuba pression ya communauté internationale n'aba opoza abandi batandukanye bapfa gukora gusa ibintu biri aho ngaho ariko mu bigaragara hariho transition yari ikenewe kugira ngo bakomeze babe kuri pouvoir kuko mu bigaragara amatora kuyategura ntabwo bisaba igihe kirekire mu gihe ufite ifaranga ifaranga nizo zitegura amatora kandi kuvuga ngo baguhaye plus de milliards de dollars ngo utegura amatora ugategura amatora amezi nk'uku nguku ni ikigaragara kuko harimo negligence rero hariho amakesi yagiye batandukanye ariko cyane cyane harimo manipulation cyane hari abantu bo kuri bo muri Union Sacrée bakoze ibintu bya manipulation baravuga yuko bari kugera kuri machine wakanda ku mukandida wawe nimero 20 hakaza Katumbi cyangwa se ngo hakaza Fayulu ntawababonye ntawahageze urumva ni nka manipulation ariko hariho n'abandi nabo binjiye mu ma bureau de vote abaturage bagafata mashini umuntu akayikorera akayitahana avuga ati ntabwo dukeneye aka kavuyo ko kwiba babonye ko ibintu yaye byibwo bahita bafata amamashini barayikorera ati nta matora hari turayanze urumva ibyo bice nabyo byabaye amakavuyo hari ahandi usanga hari abashefu